Mu nzira ahubwo. Ese we ko ngusize hariya hirya, ugeze hano gute? Ngeze hano gute? Umva sha, maze kuncika kenshi. Nshaka amafaranga yawe. Uyu nawe arashaka umutekano. Asa amafaranga koko? Wambabariye basi, ukambabarira nkazaguha ku cyumweru gitaha. Ku cyumweru? Urabona se ngenda igiti kurya nageze izo saa ntararya? Njye se ko maze ukwezi ntarya? Njye si ibyo birandeba, eh? Okay, nga basi mbabara, nzayaguha ejo. Ejo? Ejo rwose, ngewe ejo. Ejo uzaba umpaye angahe? Ejo nza igice nicyo nzaba. Igice? Igice. Ugomba kuyazana yose ejo. Oya, nako nimugoroba nicyo gihe nkuhaye. Kwanza ndumva ibyo bihagije, kanigende. Umva se, none se mbabara ungiriye impuhwe nuko. Oya, impuhwe ndazigiza, nimugoroba harahagije kuko ndashonje. Nga basi ejo nzayaguha yose yose yose. Eh, ha ejo? Ejo. Umenye ko ubu ngubu urimo kwiteshereza Ejo igihe. rwose. Ubu isaha itangiye kubara, ejo uzayamba. Ejo rwose. Ase ubundi ko nshonje? Gasonzi guhitana undi se, uramutse upfuye urabona wazongera kunyishyura? Wakigo rero, ndabona ufite amagambo menshi, kaze nkwereke aka gapira rero, barampamo make. Mbese urabona ngenda nambaye ubusa? Ndabona gikomeje kukigira we videnke, iyi nayo bizavamo menshi, ndabona bikiri na bishyashya. Kuko se urabijyana nta n'agapfukamunwa kari muri bume, mbese ndataha nambaye ubusa? Ahubwo turacyari hano, urataha wambaye ubusa? Uransekeje rwose kuba ukiri aha. Run. Asemani si Felix? Asundi wowe wasaze. Gute se? Ese ubwo wambaye ute? Urambaye cyangwa wabuje? Ahora niki ko muye n'umujyambasi akaba nyambuye imyenda yanjye kubera ngo muri mideli? None se harabura iki kugira ngo umwishyure? Nese shani nimba yandusha wayangurije nkayamwishyura, ngiye ko nayabuze. Sinayakuguriza, ariko reka nkubwire uburyo wayabonamo. Nese nimba uyafite Ziba ugize ngo reka nkubwire uburyo wayabonamo, ureke kunjomba umuriro. Urabona uburyo byifashe rero, gahunda ngiye kukubwira, tupange deal z'ukuntu wayabonamo. Gira umupfumu. Uyu nguyu ni we. Nawe wacu wapfuye. Gera Nawe wacu. nagufate. Nese ko nshaka amafaranga mani yamye? Nyine dore Ndabizi. kukubwira uburyo wayabonamo, genda wigire umupfumu. Njyenyine se? Nanjye ndimo, amafaranga ndayashaka. Ntarimo ntari. Vuba njye kuri ahantu uzajya uburi, nanjye nzajya mbona uko nkuzanira abantu bajya baca amafaranga. Koko se? Eh, kandi bisigaye byiza. Urebe uburyo wabonamo amafaranga, wowe uzajya uba uri hano, njye kuzajya ngenza n'abantu babeshya bishyura ibiki uri umupfu ikibazo, abashwanye n'abagore, abatikuranye n'abandi bantu bose babeshya ibiki byakura. Ubwo reka mbe ngiye kugira ngo kanyamuzanire. Ariko nzi ko bizakunda. Hasi umukiriya wa mbere araza aryamye. Uzi ko ndiba umeze nk'umuntu ufite ibibazo byinshi? Ufite ibibazo ki? Wahora ni iki? Papa yara mama yarahukanye. Ese we. Uyu mugabo. Papa wanjye asigaye ankoresha imirimo, ibyo guteka byose arabinsigira ngo mbiteke, akajya mu nda. Uyu mugabo ashobora kuba None se umunsi wo asamba. guhaha yaguhaye? Yii, yamara y'ukwezi yose. Eh, noneho vuba njye kwerekana ibyo bibazo byawe biri bukemukire. Juju be that. Abakurambere baramaze kuko nta muntu uza barambikiriza. What? Four Yego sha, nibyo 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 nibyo, ndabona ndabibona ndabibona ndabona ubanzaruje, ndabona munzi amakuru kocagara kitwicara icara icara icara, nyegera nyegera nyegera, ntabwo njyana ntabwo nyegera nyegera hano we, nyegera hano ahangaha. Nitwa Nesha vuga inyarwanda sha, vuga inyarwanda sha. Ndakoze inyarwanda. Witwa Sebitoki Brian. Sebitoki urabifite se ndubime? Uyu mugabo. Ufite ibitoki? Ivo. Mbwira ibibazo byawe vuba vuba we. Papa yaragiye na mama barahukanye rwose. Barahukanye? Uragira ngo mbagarure se? Igo. Bagarure? Igo. Tangahe? Ikofi. Ikofi irimo angahe sawa cyane? Irimo inoti. Mereza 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 mereza. Are! Ejo ku mugoroba uzabona byakemutse. Are! Toka toka toka. Ndabona ufite ibibazo, umva ko bwa byose nagukoreye no ku bintu byose wankoreye, urumva byose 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 ishyura ni 300,000. 300? 300,000 gira no gukorekera ishyamba ryawe. Ishyamba ni iryawe? Ishyamba se hanyuma ni iryawe. Ishyamba ni iryawe koko se ni iryawe? Se ni iryawe. Warijemo ari iryawe, kuki utansabye uburenganzira? Abakuru aho bashaka nta mpamvu yo kunyishyuza, toka nanjye ntabwo mwishyura. Genda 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 genda, nta kibazo nta kibazo nta kibazo, birangire. Genda genda genda. Uyu nguyu uje karirabo yarambumbuye, kankorera ya nyuma nigende. Nirangira amafaranga yanjye umunsi ntugeze, none dusanga atanyishyuye atanayafite yo kunyishyura nkwereke. Ugize ngo uriya wese twamukuraho akanura kamubaza. Uretse mbere yuko umbwira n'ibintu byinshi kumagaritse aha ngaha uranshaka iki? Njyewe se kuko nabonaga ugenda wishushita mu nzira, wagira ngo ubaze igituma ugenda witotomba mu nzira. Baretse shishaka hari imbwa yanyambuye kangenera amafaranga yanjye yenyemeye kunyishyura uyu munsi none sinyibona. Uzi ibibazo mfite? Kuva ryari kuri midenizi? Uzi hashize nk'imyaka 3 ariko aho duhuriye hose ambwira ko nta mafaranga yifitiye. Erega uraseka ujya biroroshye. Wabigufasha musa? Ngaho se shawo ukabyara. Bigufashemo wanyeretse uko mbigenza. Akaba afite amafaranga. Amafaranga nyine nanyishyura numva ko kimwe cya kabiri tuzagabana 50 50. Ariko hari ahantu ugiye kubanza kukujyana ukumvikana n'umuntu ukamusigira amafaranga nyine. Yego. Nawe urabyumva nyine akakubwira uko wabigura. Oya apfa kuba njyewe nzabona umuntu unyishyura akanyishyura akambwira mideni yanjye. Tugende neza. Hariya nawe urasa n'umugabo aragufasha ibibazo byose ufite. Aramfasha byose. Aragufasha witwa ibifaranga urakoze byiruka ngere. Abakuru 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 abakuru. Injira neza injira neza injira neza injira neza injira neza. Wowe ufite ubwoba ca. Ufite ubwoba. Nese urabona wowe ibintu urimo gukora bidateye ubwoba. Ubwoba. Ufite ikibazo gikemuka. Ufite ubwoba. Agera hino. Ufite ibihe bibazo. Rero murabona ababyeyi. Mfite ikibazo. Ikihe kibazo? Mfite ikibazo cy'umushenzi umujyambazi videnke katikarasi babuni mabuna y'injangwe yanze kunyishyura aranyambura. Vuga neza utankungura urutoki. Yaranyambuye. Yakwambuye iki? Amafaranga yanjye amaze imyaka 3 atanyishyura. Amaze imyaka amafaranga ntiwanayavuga. 500,000. Ntanyishyura. Mana we, ko yakwambuye. Yaranyambuye. Nangamerutse kuyakorera nyiri umusore. None urashaka. Nshobora kumugira umuserebanya, nshobora kumushyira ibintu ku gahanga, ndetse nshobora no kumubyimbisha. Ibyo wabikora? Nabikora. Kaze nkubwire ibyo mukora. Shaka azatwara ibintu ku gahanga. Ibintu ku gahanga. Inda ikabyimba nk'uwarwaye urushinge. Ibyo rwose birakorwa. Ndenda akaba umuserebanya. Basi akajyanye n'ay'inyogotara. Umuteze n'amasazi. N'inzuki zose. Kugenda nuko injanga. Byose. Amafaranga 200,000. Ngukore umuti. Angahe? 200,000 angahe? 200. Andimo 300. 200. Nari. Mbese naba nungukira. Zanagusengerera. Zanasengerera. Ndabyanga ahubwo ngabanyiriza. Iyo wanze ibyo tukubwiye hano, ntabwo usohoka. Urabyemera cyangwa ugume hano? Nga nta kibazo. Ase ubundi ko mukora n'abareba. Ibyo ntabwo bikureba. Nta muntu ureba abakuru mu maso. Ahubwo nimba uri no kundeba ayo maso aravamo. Cyangwa ajya ashimbamo amashyira. Ese ubundi umuntu yakwibye ryari? Yanyibye ryari? Yanyibye ejo. Uyu muntu ubu usanzwe yanyibye kera kuko namuhaye amafaranga ku neza. Aranyambura. Yaranyambuye. Umuntu afite amezi ate? Amezi ate? Afite karagiteri zimeze zite? Ni agahungu kigize agasitari kambaye umupira w'umuhondo n'ipantaro y'ijinisi ngo bakita paradi. Iki? Bakita paradi. Ngo nde? Paradi. Irindi. Paradi kwizera paradi. Ese ubundi ndi umupfumu uzabaze. Njye ntabwo ndi umupfumu. Nikasha. Kuri kw'Imana do ntabwo ndi umupfumu. Akazi kakambaye wasigaye. Ngwino hano sha. Urabizi? Ariko Mana warakoze. Harya ngo uri umupfumu. Oya ngwino. Ngwino. Shishwa. Oya, ni satani wanyoheje. Haguruka. Nukuri ni satani wanyoheje. Nuko se satani agusura mu bikorwa bye. Ni satani wanyoheje. Haguruka. Njye nshaka kwitahira. Ca muri aka kavene kawe. Nukuri wambabariye. Ngava. Wambabariye. Satani wanyoheje. Nukuri kw'Imana ni satani wanyoheje. Ariko ubundi rata wese nanakurenganya. Ndarenganya uwanyoboye aha niwe gicucu. Sibyo rata? Nta mpamvu yo kukurenganya. Ndarenganya ruriya runtu. Ndarwica. Ndagufasha no kugikubita. Ndagufasha kugikubita njye nanjye. We ibintu nkore hariya wibuka ko ari wowe wanyambuye amafaranga yose. Ako njye nari kuyaguha. Ariko urabizi. Kuriya niko nari ndi kuyashaka. Oya buretse. Kanze mpamagara umuntu dukorana kunsigaranira. Wo mukorana. Akunzirikire ku buryo n'amaraso ataragenda. Arabyibushe cyane gatoya. Urakibona ni igisore kiranandota. Ziba. Alo? Bino mfashe umushonzi. Cya gisambo cyatwibye. Ni cya gisambo cyatwibye. Rero mfashe iki ngiki ngiye kureba kigenzi cyacu cyanyoboye aha ngaha. Iki cyo kiranyishe. We fata subika dukomagurana fata. Ntabyo kubabarira. Ubu urabona nakubabarira. Ahubwo uru runtu umva wowe ahaha. Nataka kwenda kujyana. Tujyane. Nikasha. Uzi ko wanyoheje? Uzi ko umuntu nishyuza amafaranga wanyambuye ari wowe wanyohereje? None wese wagisha kutamuzanye niba umufashe. Ngo iki ko namuzanye? Ahubwo mushaka kuba mukorana. Simukorana? Wowe uba waje hano gutega abantu ngo bagende bamuha amafaranga maze muzayagabane. Twaba dukorana nakumva ko ari ko kuri mideni nkamugutumaho. Oya, kuba utabimenye nicyo kibazo rero. Sasa rero wowe ufite ikibazo, ubu tugiye gukomagurana mu mpereza yanjye, urabyumva? Uri serious? Urabyumva neza? Wowe tegereza mu kanya, noneho baraje bamugucishemo nimba wumva ndimo kugukinisha. Wowe wanjijishije, urumva wamushenze? Gute se nyine? Oya, wanjijishe, ngiye kukubwira ko mu kanya umupampa wanjye agiye kumucisha hano, ariko Bahamucisha se njye? Ndakwica, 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 ndagukomagura. Marine, njye ndimanukiye. Nguriya. Run. Dukorere igihe nirukanye kuri uriya mushenzi. Urikinisha sha, kanze nkwereke. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Ubuse wari uzi ko uri mu ncike? Ngayizane vuba utangoheza. Inde erewe umfasha nizana ko iki aho kuyibwa nabi. Uransuzuguye, kanze nkwereke. Barakubeshya indesi. Aho twangana. Twabajyanye ahantu kure. Umva boss, nagize ngo umva, nagize ngo tayari duhite tuburiza ubwato. Ndabona ari hafi y'amazi sha. Nibyo sawa. Iki ni ikijyana cyo. Nibyo sawa, nibyo sawa. Niko basha. Harya ngo we ntabwo wanyishyura amafaranga yanjye? Ntabwo wayanyishyura ra? Oya, nakwishyura. Ese muvandi nawe ugeze hano? Wese agwageze. Umaruka bakuncisha waje guhingukira hano. Oya, ibyanyu byose ntabwo bitureba, ahubwo tugiye kuburiza ubwato ahantu tubajyanye namwe murabona. Ntabwo jya gusura umwana. Naguma mwiryamira.